hasinywe nabonye wenda nuko abantu barimo kugerageza kubishyira mu kinyarwanda bikitwa amasezerano, nta masezerano yasinywe. Icyo ni kimwe. Ku bijyanye mu mategeko mpuzamahanga cyangwa se no mu mibanire y'ibihugu, biriya bintu byitwa declaration de principe cyangwa se declaration of principles, ni urebye wavuga ngo ni reka kubera ko harimo iryo jambo declaration, ni ibintu bikorwa ku mugaragaro nk'uko mubibona. Hanyuma urebye hagati y'abantu byanga bikunda biba hagati y'abantu bafitanye ikibazo cyangwa hari ibyo batumvikanaho. Ubundi mu buryo bw'amategeko hari ibintu dukunze kwita ngo ni declaration d'intention, ibyo mu kilatini twita ngo ni animus contrahende, ngira ngo Maître Gasominari warabyumva. Ni ukuvuga ngo abantu bajya hamwe bakumvikana ku byo bita guiding principles zizagenga ibintu bazaganiraho cyangwa bashobora kwemeranya mu minsi iri imbere. Nahoze mbona les juristes de la 25e barimo kuvuga ngo ni document contraignant, ngo irimo ibintu bikomeye. Non, c'est un document politico-diplomatique non contraignant, bien entendu. Na conséquences zayo ntabwo ari juridique, conséquences zayo ni zishobora kuba politique cyangwa diplomasi, kuko na document bwayo ni document politique. Hanyuma gusa ibintu birimo, ibintu bikubiyemo. Ikindi muza kubona nuko muri za document juridique twebwe tudraftinga ama contract, twandika n'amategeko. Iyo uvuze ngo participants, iyo uvuze ngo les participants, ubundi baravuga ngo les états, muzarebe dans des traités internationaux, mu masezerano mpuzamahanga na za accords bilatéraux n'izindi. Nta accord ihari, kuko ntibananiwe kucyita agreement, kuko accord ni agreement. Ntabwo bananiwe gukoresha rero iyo langage agreement. Icyo ni kimwe. Ni ukuvuga ngo rero iyo bandika bakoresha ijambo les parties, bakavuga ngo les parties s'engagent à faire ceci et ceci. Donc ni ukuvuga ngo ni document non assorti d'obligation juridique. Ni ukuvuga ko ntabwo ni ibintu birimo nkuko nakubwiye, ni politique, ariko noneho declaration ni intention iragaragaza iki rero. Ikibazo cya mbere ari nacyo cyatumye mvuga ngo naratunguwe, ndaza kukigusobanurira. Ntabwo natunguwe nuko aba ministre babiri b'u Rwanda bashobora guhurira hariya. Wibuke ko na ministre Olivier atangira u Rwanda no ministre w'u Rwanda, ministre w'ubanye n'amahanga ndetse n'uwa DRC. Bari abantu nubwo ubona bari hariya, n'uya minister state minister Rubio. Wibuke ko minister, ngira ngo umvise muri statement ya minister Olivier yavuze ko arimo kuvuga on behalf of the President of the Republic of Rwanda, Paul Kagame. Ni ukuvuga ko yavugaga ono et pour le compte du chef de l'État. Donc ni ukuvuga ko rero hariya ni ukuvuga ngo n'ubundi urongera ubone engagement entre his excellency na president Tshisekedi. Ariko nyuma ya Doha nanone. Donc ariko engagement politique bien entendu. So nkuko rero nshaka mbikubwira nuko ikirimo rero niki. Kirimo no kuvuga ngo abantu bashobora kuba bafite ibintu batumvikanaho, noneho buri muntu akaba yarahuye n'umuhuza ku giti cye. Kuko icyambere nabanje kwibaza no kwibaza ngo iriya document yanditswe nande. Uko bene izi declaration de principe zisanzwe zikorwa mu buryo tuzi, nuko zikorwa n'umuhuza. Ariko umuhuza wagiye abanza guhura nawe agahura nawe, wowe ukamubwira tes préoccupations, donc ukamubwira concerne zawe, nawe akakubwira ize. Harimo n'ibyo abona akagenda abona ibi ngibi n'urwitwazo, ibi ni pretext, ibi ntareme. Noneho akazagira gutya agakonsova agakora document ari iyi ngiyi. Donc ibyo bita amahame guiding principles, akavuga ati okay, ngira ngo mwabibonye sur la liste, mwabonye ko icyambere souveraineté na intégrité territoriale. Icyo DRC yakunze kukivuga, ariko nubwo mubone yakunze kukivuga, natwe twarakivuze kuko turaterwa. FDR iriyo yarashe ku butaka bw'u Rwanda, kuko iki kintu cyitwa souveraineté, ubutavogerwa ndetse n'ibyo bita n'ubudahungabanywa bw'imipaka, ubusugire byose bigiramo indi corollaire. Hari ikintu cyitwa principe de non intervention cyangwa de non ingérence, kutivanga mu miyoborere y'ikindi gihugu. Muraza kubibona muri contenu yiriya kuri, niba warebye kuri website ya Departement d'Etat, uraza kubibona ko icyo kirimo. Buriya niyo President Tshisekedi yavugaga ngo arashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Irya nayo ni interference in internal affairs. Sibyo? Noneho bakavuga bati iyo barashe iwacu nubwo baba badahari, kuko nabonye abantu barimo guspekura
ngwiriya pungwira reba u Rwanda ngo kuko ari rwo rufite ingabo muri Kongo bya bindi tumenyereye kumva hanze ahangaha ariko ikigaragara cyo nuko bavuze ngo c'est le respect mutuel ni ukuvuga ngo hagati ku mpande zombi hanyuma wajya kuri nanone wajya kureba mu bintu binini préoccupation de sécurité kiraza en deuxième point iki ni cyo Rwanda rwakomeje kugaragaza ko rufite impungenge z'umutekano warwo donc noneho bakavuga ngo impande zombi ziremeranya yuko ibibazo by'umutekano ku mipaka yabyo izo mpande ibi bihugu baravuze bati ibi bintu turabihuriraho aho ngaho ni nabwo bagenda baha igihugu buri nshingano bakakibwira ngo nubwo muri texte batabivuzemo neza bakavuga ngo buri gihugu gihagarike gutera inkunga cyangwa gufasha umutwe uwo ari wo wose witwaje intwaro donc un groupe armé non étatique yabirwanya ubutegetsi bw'ikindi gihugu nubwo muri texte batabivuga mwibuke ko turega DRC gutera inkunga no gufatanya na FDLR guhungabanya umutekano w'u Rwanda nabo bakaturega gufasha M23 donc uragenda ubibona donc bigaragara yuko rero uyu muntu aba bantu muri département d'état bashobora kuba bafite ukuntu ubwo ministre Olivier wenda azabigusobanurira ndimo ndakubwira par principe uko bigenda donc ubwo hari ukuntu bo warabanje kuko aba bantu minister nuvuga ngo niba minister Olivier na Kayikomba badashobora guhura ngo baganire bumvikane kuri ziriya guiding principles babivuze ngo umuhuza baragiye ahura n'umwe ku giti cye akamubwira concerns n'undi akamubwira concerns none wundi akaba ari we ukora document iriyo document rero niyo bazanira akababwira ati iyi document muyisinye nukuvuga ngo iyi document ni kirero iriya nta donc nabivuze ko atari agreement ahubwo ni document izifashishwa gutegura l'avant projet ni iki nukuvuga ngo imbanziriza mushinga imbanziriza mushinga sibyo nukuvuga ngo imbanziriza mushinga y'amasezerano kuko urumva avant bitangira ari byatangiye kuriya hanyuma avant projet hanyuma projet d'accord then accord nukuvuga ngo biracyarimo za etape nukuvuga ngo turacyari juste au début ngira ngo izi ni ingingo i declaration irimo point esheshatu z'ingenzi ngira ngo nabagenzi banje bari buzigarukeho wenda tugende tureba imwe point par point ntabwo nshaka kwiharira ijambo ariko mu magambo make icyo abantu bakwiye kumva nuko nta masezerano yasinywe niko abantu barimo kubyita ariko nta masezerano yo ntayo niko mutubwiye